mubure kumforowinga ejo n'ejo bundi ingo zanyu zisenyuke utagira ngo goreti ngo ntago yambwiye goreti ntago yambwiye kandi bandi kubibabwira ntago mva mumbare cyane muvane imye mu matwi ntago nyazi amoko y'ibidudu ntayo nzi fata agashyimbo ukarume paka anyaye uyarabarabeshya kubaga mutagira iseseme mujye ubona umugore yananiwe jya umuha ka hedi mani sibyo se ku mugore ugira isuku ujya umuha hedi mani hedi ishobora gutuma umukobwa anyara seriously speaking ni ukuri ikindi mwabaga mwibuke yuko iyo muri mu gikorwa hari abakobwa abagore twebwe tugira ubwoba ngiye kuvuga ibanga ry'abagore abagore kubera kugira hano hasi ndabivuga hedi hari igihe hano hasi hacu akunda kugira impumuro itari nziza bitewe no kumara umwanya munini muri kariso so hari abagore iyo ugiye ko arakuntu usoma umugore wajya kumanuka agahita yifata gutya mwabagore murabikora abagore murabikora kutugira ngo impamvu mwabagore bo bitubikora tuba dufite isoni z'uko ari ahantu hasi hashobora kuba ari gutume nyine hari kunukira so wa mukobwa we nimba udashaka kuzajya unukira umugabo wawe wa mugore we nimba udashaka kuzajya unukira umugore wawe umugabo wawe uyu munsi turi gutegura Saint-Valentin mwabagore birabareba turi gutegura Saint-Valentin kandi Saint-Valentin ndagira ngo mbahe warning ya mbere umukobwa nimba uzi kutarubaka shire wazagutenda birakureba nutanywa ikinini yego muzakoje protection wa mugore we nimba uzi ko ufite infection zivuza kiri kare wa mugabo we nimba uzi kurangiza vuba mbaza mubwira ikintu cyakuvura kurangiza vuba murakoze so kugira ngo uzajye unubukira umugabo ara hasi hahumure neza umunsi wose nywa amazi sikuri ndi kubategura Saint-Valentin nywa amazi mujye munywa amazi mu gitondo cyakare ndabiza amazi ntabwo tuyakunda nywa amazi gake noneho kwako ncuza sweet mami mujye muzingurira zigura 3 ejo nzaba nazikize kuri promotion nkora live nazikize kuri 500 kubera Saint-Valentin imyenda nakize kuri 300 ufata kase tumuka kanyuza mu kanwa nyuzo kanyunguta warangiza ukajyemo y'amazi kugira ngo atagutera iseseme uyanywe mara byibuza nyana nka 5 inkari zari umuhondo zibe beige zikomeze paka zibaye umweru nywa amazi menshi asohora imyanda ibi turimo n'umuhumuro mubi mwamubizi kunyara kenshi ku munsi uri umugore bigufasha kuba yama infection twatwanda ukunyaye turinda dusohoka ndetse n'uri mu bihe byo kurwara ama infection biragabanyuka so kugira ngo ujye ikibazo umugabo agiye kugwa head uvuga twe tugira iso bati mana we arabeshya kumwiyaka birabare kwiyakana ntago bikora mwabagore mwe baza yabatera amada birabareba narababuje mwabagore mwe narababuje mwabakobwa mwe nujya kubyina no muhungu kuri Saint-Valentin akagutinda birakureba leta yashyizeho utuzu twa prudence genda ufate kapote uyikoreshe nimba kwifata byakunaniye kubera ko abahungu n'abatera amada arayihakana sheri abagabo batse batinya inda ntatswe umugabo wa sheri wawe mutarabana umugabo so iyo musoje ugashaka kunyara byagenze bite ziriya ni za nkari uwo washatse kuza ari amavanyinga aba yashatse kuzana ariko bikanga noneho ugahita ushaka kunyara ko kuba wikaniriye cyane abagore bari kushaka kuzana amavangingo mufite ukuntu mwikanira mo gake ariko mu kwikanira kwawe bigatuma n'ibindi bintu biri buze arizo za nkari mumara kubyunana ugahita ushaka kunyara kapote nta cyangwa umuntu yumva birabareba mwabana mwisidiriho bebe ushaka gutwita vuba ngewe icyo nakoresheje barangyunaga bazifata mu matako ariko bajya ari icyo gusama naho bihuriye ngo y'amazi ufate amazi ya cloves uyabize ureke avemo acayuke nurangiza uyitawaze mvuze ngo cyo mukobwa we ndavuze ngo nimba udashaka kunuka mu bidudu ugashaka umugabo wawe atumva ibintu binuka ikindi mujye mwogosha turabiyamye mujye mwogosha mwabagore mwe mujye mwogosha
ntimukamare umwanya munini mu ikariso. niba ushaka umugabo wawe clove zikora umuti pe, fata amazi wigunywa amazi wo twarogoshe ni byiza bebe, bajye bongeramo romari cyangwa ufate ka romari fata romari uyitekane na cloves ujye ubyitawaza, cyangwa mu cyo ufate romari yonyine irahendutse desa mu isoko, uyitogose unywa amazi yayo nushaka kamabwira kanona munavuze, nushaka gufata amazi umunsi wose litiro ebyiri. Kunywa cloves nyinshi ni bibi, ndajya mu biba bibutse, kunywa cloves nyinshi ni bibi. Bisubiremo, kunywa amazi ya cloves menshi ntago ari byiza, menshi uya ntago ari nziza, ariko nanone ni nziza kuzinywa gake gake, nyine ni gake atari buri munsi. Ubyitawaza buri munsi se, ubundi biba byiza mw'abagore mwe kwitawaza amazi ya cloves cyangwa ya romari. Murakoze. I love you too. Cloves ni iki? Does the size matters? Iyo size rero nashaka kuyivugaho. Kwanya ndaje tuvuge kuri size z'abagabo. Ibidudu. Turabivugaho mu kanya. Nicara imbere huzuye. Icara inyuma. Romari ni iki? Yifate mu mutwe ushaka ahantu yandika uzajye mu isoko bayiguhe. Buri munsi ntago ari buri munsi. Tuvuge nk'urugero. Kubera ko buri gitsina cyacu kiriyoza. Igitsina cyacu gacu kiriyoza twebwe, buriya kunyara kwacu babiri koza igitsina. Niyo mpamvu ndi kubashishikariza kunywa amazi. Iyo unywa mureke mbabwire, wallahi ushaka kuba utarwaye ama infection, utajya urwara mu buzima bwawe, ariko kamara umunsi wambere utanywa amazi, uwa kabiri wa gatatu nutanarwara ama infection uzagira igitsina kinuka. Nuko kandi kunuka ku gitsina egare infection pe. Uzajya cyo kuma ukuremo ikariso wumva ari kuvamo ibintu binuka by'umweru cyangwa by'umuhondo. Yego, uhaye umukobwa hedi wakwandura HIV oya, ahubwo ikibi cyo guha hedi abakobwa siko ngiye kubica umutima abakobwa ku bahungu, mw'abakobwa abasore kirazira guha hedi bano badamu bakuze cyane. Bari abagore bakuze hari igihe nyine bakuze bari imyaka nka 60, hari igihe bafite nk'ibara barwaye nk'umutezi. Okay, ndavuga ama infection menshi atera umutezi mu kanwa ku bagabo. Iyo urwaye agasebe gato cyane mu kanwa wa mugabo ukaba waha hedi umukobwa cyangwa umugore ufitemo ama infection cyangwa ufitemo nuza, bitera kanseri yo mu kanwa. Iriya kanseri yo mu kanwa ururimi rugenda rukabyimba ku buryo ntago ivurwa. Ibaze rero waragiye guha hedi umugore nubuzi abantu yakiriye uko bangana, ugasanga urwaye kanseri yo mu kanwa. Biraba uyaretse ukayabika se wayakoresha iminsi ngahe. Fata that's true, bad smell it turns of kapisa. Nukuri kw'Imana karabaye, nukuri. Iyo iriya hedi gute, hedi no gusakinga umugabo umugore araryama, umugabo akakurigata mu gitsina, byo kugira ngo ndabyumvikane ku bana mutazi icyongereza. Uyaretse ukayabika se wayakoresha iminsi ngahe. Amazi ya cloves actually wayabika akabatetse hariya, unyibashyira mu kabido ukajyafata ukitabaza katari buri munsi, si ngombwa buri munsi. Ikindi ku badamu mukunda kurwara turadohere ku bidudu, hari abakoresha after shave bikanga. Nujya umara kogosha jya ufata akadimu ugasiga, umaze kogosha ugasigeho. Mvuze ngo iki, jya ufata indimu usige kuri sex yawe umaze kuyogosha. Murakoze. Ikindi kirazira kumara umwanya munini wa mugore we mu ikariso. Umwanya munini mu ikariso bituma uhumura nabi. Kunyara ni witawaze ni bibi. Ikindi kirazira kunyara abagore cyane cyane niyo ngiye kubwira, kirazira kwitawaza, kora mwitawaza mugafata intoki zanyu mukazinjiza mu bidudu ngo muri kogamo, ni bibi. Muri gukuramo uburyohe karemano. Hari ikizagira mukabura ububere burundu mw'abagore ngo ndi kogamo ukacyoza koko ikanyoze ukoze ndakuye koza gutyo nagaruko boza ibidudu nimugahinde. Ntago umugore burya se yigo birakirazira koza igitsina cy'umugore kora mwitawaza ameze ngo ari kozamo ariko ubukuba biki. Ira ni safuri washyize ku mbabura ngo iriho imbyiro. Ntago mvuze gushyira indimu mu bidudu imbere, hari inyuma. N'abagabo nuko kujya
n'abagabo kuri after shave iyo yakunaniye ukoresha indimu, mujye mukoresha akadimu. Fata akadimu ugakate, maze ko n'abagabo maze ko gushana bagira imiburu ku bidudu. Ni ukuri ko Imana ni bibi. Imana ari igihugu urabona igitsina cy'umugore kiri ibintu bimeze nk'ibiheri byinshi, ni bibi. Ikindi kibitera ziriya nzembe mukoresha, ikindi karaga staff mukoresha mwikuba, bakita ngo ikirarya, bakita iraryana indimusha. Yego kuri kurya nibyo byiza. Namo hano abantu mugira hano hantu hasa umukara, nge numva nabereka hano hanjye ngiye abantu bajya bambaza ngo masigamo iki. Jirete hari abantu bayikoresha 2, 3, 4, 5 we yarazanye umugesi. Ikintu gituma turatuntu tuza ugasanga harabyimbye ni umusatsi uba ni bivuge vuba batari coding urusya. Ni turiya dusatsi tuba twaje tugakuramo imbere, shangira umuntu tugakuramo imbere aho kugira ngo dusohoke, kagakuramo imbere n'abantu bazanamo n'amashyira. Yego kubera ko iyo byatangiye kuza ngiye kubagira inama kuzajya mubigenza. Nubyo wowe washevinze ukabona haje utuntu tumeze nk'uduhari twinshi, jya umara igihe kinini utongeye gushevinga, uhita ushevinga uwo mwanya uyabireke, reka bibanze bikure bize biba ari imisatsi myinshi. None nurangiza ukoreshe vite yego sinzi ahantu urabona uriya muti usigaye barawugurisha ugura 5 bogosha. Simuzi uriya muti basiga ku bidudu, simuzi vite. Yego iriya vite irafasha iyo jirete yakunaniye. Ariko nyine Imana birabaza kubona umugabo afite ibintu by'ibiheri ku gitsina, birabaza kubona wa mugore we. Niyo mpamvu nyine mugira isoni abagore mwe, iyo umugabo ashaka kuguha head ugira isoni ati Mana we haranuka. Cyangwa mu kimwe vite ni kinagati kako kagira gashevinga ugasiga ukameze nka korogati, ugiye nko koga ukizengereza wandi gushyushya amazi kujya muri douche, ugera ubona byaryamye kagafite akantu ikuzaho gatabivaho. Iyo yego niyo ukoresheje nabira ku bagore cyane cyane, ariko ku bagore ntabwo ari nziza. Ku bagore kuko iyo ushyizemo imbere cyane ukayisiga ku bidudu kugira ngo urusenda bakojejemo, ubwo se yagiyemo imbere. Nawe ukora mama ufite ubwenge. Fata jirete nshyashya ubanze udukuremo hano imbere, ubanze ugoshe hano imbere muri sex, handi ku ruhande nurangiza vite uyishyire hano inyuma kugira ngo ikurinde kurwara turatuburu. Imiburu iraryana, imiburu ni mibi. Cloves ni nziza ku bagabo. Rero tujye ku bagabo noneho. Abagore ikibazo mufite mureke dusome comment noneho. Abagore ikibazo mufite, umukobwa utarabyara wa munyaza bigakunda. Yego yakwire kuri wa munyaza pe biraza. Igura ngahe? Igura 5. Kandi wewe n'umugore wawe mwikoresha igihe kinini cyane. Wewe n'umugore wawe mwikoresha igihe kinini cyane. Iyo uyitindijeho iragutwika. Yego isaba gushyiraho, warangiza iminota nk'itanu ubundi cyangwa 3 uhita ushevinga. Harimo akantu kameze nka plastic ukoresha cyangwa mo kimwe icyogesho. Ikindi nyine kugira ngo yirinde biriya bintu mujye mukoresha akadimu cyangwa after shave, sibyo? Ndashaka umbwire guca imyeyo neza cyangwa biterwa n'ubishaka. Guca imyeyo ni si itegeko. Guca imyeyo ni byiza ku bagore, nayo bavuze icyo bitera ni byiza. Ikindi nago irambika buriya usanga ubundi umweyo ni umwambaro w'abagore. Yego ni gute wavura gushishuka hasi? Fata amavuta y'inka hano mu matako mu mayasha, amavuta y'inka jya usigaho cyangwa kagikotori. Ariko ngo ntabwo ari byiza kogosha ukamaraho, si byiza. Niyo mpamvu ndi kuvuga ku bantu barwara iriya miburu. Niyo mpamvu nyine navuze ngo impamvu haza turiya tuntu tw'imiburu noneho ni imisana ni umusatsi wa wakuze ariko ugakuramo imbere ukagenda ukakubyara biriya bintu hakazamo n'amashyira. Yego hari ushaka kunyara akifata kandi ubibona ko yifashe. Yego amamba ati ntago aba yifashe, aba yagutinye, ntago aba kwisanzuyeho. Ikindi nawe ukuntu uri kwikura ntago ari byiza. Njya mbibabwira mwa bagabo mwe,
ntabwo muzi kubikora shumbwira uko cloves bazitegura. Fata cloves udusumari nka 4 cyangwa 5 udushyire mu mazi uyabize, numara kuyabiza cyangwa romari zira mu isoko ni desi uyibize mu mazi uyitawarisha cyangwa mu kimwe uzinywe. Yego niki cyongera ububere sheri please nizira sweet mami ncuruza sweet mami kanki nimero zanyara mujye mu mamagare mu gitondo mbohereze sweet mami. Sweet mami ituma umuntu agira ububere ziri kuri 3 ariko nazishyize kuri 500 ndi gutanga promotion. Ino nanasi zirafasha. Inanasi gute imisuma nyine ujya cloves zimeze nk'agasumari no kugira ngo nyine nujya no kuzigura zimeze cloves zimeze nk'agasumari of course bazita gasumari. Duhe namba yawe ngiyo hejuru ngiyo namba. None se kwavuze ngo ikariso yambarwa umwanya muto wagiye ku kazi wayigarura mu ntoki mvuga ukuntu wabigenza. Ambara ikariso bisanzwe ujye mu kazi se ari wese ujibare mu byiza ugiye ku kazi mu gitondo saa 3 saa 4 saa 5 saa 6 saa 7 saa 8 ndabizi mu masaha 5 wanyaye nk'inshuro ebyiri yikuremo wambare yindi sibyo nyine mu rwego rwo kujya mana twega abagore igitsina cyanyu kiri effective cyane igitsina cyacu kiri effective cyandura vuba. None se umugore sagira amazi karemano yego romari ngo kwitega ukayicaramo mazi yayo bikiza infection yego ariko zitari nyinshi. Ikintu kivura bira bintu by'umweru ni ukunywa mujye munywa kandi nywera amazi mbareke mumvare ibintu by'umweru mu matwi. Amazi anyenda yanga pe ako mujye munywa amazi. Tubwe ya story y'umuntu wakubwiraga iby'imye nanone ese bu sweet mami igufasha kunyara yego yabyatuma. Duhe namba yawe ngiyo hejuru wanyeretse sweet mami shop nad babe romari nicyo bitateye kuba tayizi. Yego kwifunga hari ikibazo bitera kwifunga mu buhe buryo. None se iyo witawaza uko umaze gukora pipi guhindura sove ni ngombwa. Ni impamvu ari ngombwa n'ubundi ari amazi stira aragenda kandi ari kukujyaho ni ikintu already witawaje amazi yagiye mu ikariso sibyo si ikariso ratose none se ikariso tose ibyara ikishije imishumi niki ni imisumari wabikora gute sheri mbwira ngewe umugabo wanjye nitubana ariko amazi aguma kuza ntago ndi kubyumva maze aguma kuza kunywa amazi n'ibya mbere niwo muti wa mbere wa infection pe njye mbibabwira ukwirinda kuzana ibintu by'umwe babe iyo umugore adapfa kurangiza no kubera iki nago uba wamuteguye cyangwa protege sleep iyo umugore adapfa kurangiza njye sinkunda kwambara ikariso hari ikibazo nta kibazo basi utakunda kwambara ikariso reba twatuntu duhe namba ngiyo hejuru ikintu kivura kunuka mu gapipi bring those my infections those iyo bibaye byiza wambara pants line yego ukaraga pants line ni keza kameze hari utuntu twaje tumeze nk'uduponje udushyiramo basigaye batugurisha yego iyo bibaye byiza yego iki kivura hemorrhoide yasohotse ujya kwa muganga ukagura umuti ari umuti bakuga ugura menya gureti yari umujyunyi ku ishuri uyasho tubwiye amavuta y'imyeyo ngaya sweet mami imyeyo ngiyi sweet mami ngizi ututuntu dutuma umugore abobera ututuntu abagore mutadufite kuri Severante sinzi ikintu muzaba mufite cyakoza muneye ubwoba akakantu kagura 2500 muri kagura 3 nagashyize kuri promotion ejo muzaze mwigurira pantline ni sawa nanjye ndazikoresha yigo the other one is Candid B aka kantu gatuma uhumura muri sex ikeza kavura n'ama infection 12 akangaka ni sweet mami ituma ububere itera ububere baranaturya n'utubombo uturya iyo udashaka kudushyiramo hasi atunyunguta ari 7 cyangwa mu kimwe ukakanyuzamo hasi wategura umugore igihe kingana gute kugira ngo abe atari tayari byibuza iminota 20 mari handi
umugore umugabo wanjye atumva igituba aracyuza aka kantu ku mugore wubatse n'umugabo n'abatipe abagore muragakeneye n'abagabo muragakeneye aka gatipe umugabo aragakenera n'umukobwa wundi ugira ama infection ya hato na hato mwese mbabaze mureke mbabaze sari igihe uri mu kazi sari igihe uri mu kazi ukumva wicaye bimeze neza ukumva ushaka kwishima ariko utarumaze igihe nyine ukumva biraje tu kandi wavuye mu rugo witawaje wimereye neza ukumva nyitanye kuzana infection twatatu utazi nyine dukuye si bamwe abagore mwe hemorrhoide ivurwa n'amavuta y'ikibonobono bayita amagaja ni gute waca imyeyo wakoresha amavuta y'inka barayavanga amavuta y'inka n'undi muti uri hano hagiza uza inbox nkamubwira aka gati ku bagabo muragakeneye kwa kundi ubonana n'umugore wawe mu kazi cyangwa umugabo ukunda kwishima ku gitsina abagabo mukunda kwishimagura ku gitsina birahari ugasigaho umugore umaze kujyunana hari igihe ujyama n'umugabo ugata wumva yakurangirizamo ukajya muri wese wakita ukumva wakitawaza robine yose uyishyira mu bidudu si bibabaho sari igihe bakujyuna ukumva bamaze kukurangiriza ukumva urusenda ukumva uri kubabara ukajya kwitaza ukumva uri kubabara si bikubaho ntabwo nayavuga deni nta nubwo nyaza ngo uhite nsubiza ndarakaye ntwari wambaje ngo iki si babaho karaka buriya buribwe rero yego karaka ese nta mugabo yego babwire bakunde guhekenya bazakunde guhekenya nyine yego bitubaho kano kantu kazajya kagufasha nyine niko nkoresha twese bitubaho nanjye niko nkoresha hagize umuntu ufata rikodi aka kantu ukatunanyoreza ese nta mugabo unuka baranuka kandi rero ngiye kuvugaho ubu nabo tugiye kubavugaho ngaho tubwire uko babigenza kuri uwo wifashe kugira ngo anyare gogo what's the name of it is big cream and the name is big cream intwari yambaje none se kutari kubisoma biri kutabinyuraho bikaguruka kanyereke dore ngaka mama umuri bugure wese ubundi ndabareba nkabibwira ese mubona nari umwana muto ku buryo babwiye ibintu byinshi we mwumva mufite isoni bitewe n'ibintu mvuga yego ye aha ako kantu kanditseho gute kagatibe none se waryama tubwire mu bintu by'imisozi yo muri pusi biterwa n'ukuntu aba yavanyemo asubizamo avanamo asubizayo niyo mpamvu iyo murangije uhita usura dore impamvu iyo umukobwa amaze gukora sex akumva urusenda impamvu ituma umugore yumva urusenda iya mbere spam umugabo yari urusenda rwinshi spam zikajyamo urababara iya kabiri spam zagutera kuba wowe ufite ugira shangi ibintu byinshi se murana hinda ikintu gitera kubabara impamvu gukoresha kano kantu hari igihe spam ze ziba ziri effective ku gitsina cyawe ukaba urwaye atanywa amazi noneho zikaba zirimo ama infection nawe ufite yaguteye udusebe ukababara hari igihe aba yafosinze wumaga ataguteguye neza harimo udusebe noneho za spam ze zikata zikubitana na byawe na twa dusebe yaguteye ukata wumva urusenda ikindi ama infection wowe ubwawe wa mukobwa we ufite ama infection spam n'ama infection bigahura ugahita wahiye wagurumanye ndahinda we dia ndashyuha pe kagurisha 8,000 cyangwa spam zapfuye goreti ndarakaye ndakuyamye mamagara umbaze we nsubiza umugabo wawe ngo arakizi baze ko ari icyazi gusa mu kinyarwanda ndarakaye deni wirakarasheri so ikindi tuvuge ku bagabo mwabagabo
wa mugabo uri hano muri benshi jya mu mujyi nawe wa mugore we ubwiza nibabwa n'abagabo mubyumvira genda ugure Nivea sika Nivea sikagura bitatu Nivea sigura bitatu we Nivea murayizi hagiye umuntu unyereka watubwiye ya story y'umuntu wagushakaga ngo niko agucira imye Chantal nyereka ako ga cream niko Kenya ngaka igura 4,500 ibaze Nivea mwagiye muyikoresha n'abagore bakunzeho numva urguya uzukari mwogero ubuze umugore wawe ngo ntagakwishimira kandi ugira icyo yakinuka akabyo gituma umugore wawe atagira gute ikindi baking soda ubarayoga umuntu icyo yakinuka yoga baking soda ni nziza bayogamo hano ituma uhumura hey uzi kubyina n'umugabo yaguteguye neza ukumva bimugezemo hagati ukumva icyo yakiranutse ikindi kwana mufite utududu dutonya Imana yakaguhaye ibizi cyangwa mugakoresha lemon yes thank you ni nk'uwo narongoye mu kanya tubwira umuti uvura kurangiza vuba ku bagabo turawuvugaho Shamunsi navuze ako nuko Severant igiye kuza mbwira umuti w'amaribori nawongera natinze disi baza bayoga umubiri wose cyangwa ni mu kwaguza ushatse wayoga umwese kugicyuya kinuka baking soda ni nziza barayoga indimu shiri indimu fata akadimu gashyire mu mazi woge mwoga amadimu kubera iki umuntu amaze kubikora kuki ahita yumva yahiyemo imbere ku buryo tutakongera kubikora waye niyo mpamvu ndi kubivuga ngo aba yakubabaje urwaye ama infection cyangwa mo kimwe yafosinze cyane cyangwa we kimwe mwabagabo mwe mutanywa amazi imibonanirano kitarimo amazi ngenda mvangiye ataranye ibintu ariko nizeye ko ibifite akamaro mwafashe mu mutwe murakoze wazoga no mu gitsina ufata utuzi ducyoshyamo akadimu kitawaza nabyo nta kibazo reka namwe wari uri kuvuga ku bidudu bito akadodo gato urakoze ubu bumenyi wabwigera nge simbizi ndinajye washu kagatupi kitwa big cream kagura 800 mugure okay bitwingi 500 basi ese umuntu atwite ajya mu kibada iyo cyaje ujya kwa muganga ari ginde wayavuyemo hari n'igihe umuntu avira kuno wari kuvuga ku bidudu bito Jinaja urahinda ukunda ubujajwa nyine maze igihe nkunda kwakira abakobwa abatipe bambwira ngo tujye kwivugaho akanya gato abatipe bakunda kumva bambwira ngo barangiza vuba iyo agiye gukora sex itigwa mbere ko mivuga ko ndabanza mbabaza niki ngiye kubaza umva ubujajwa hejuru mva nyine ngiye kubaza abagabo ariko bazi ubwenge kugira ngo nanjye menye ibyo nsobanura abagabo nyine ndahinda pe ariko ibintu byinshi mba nazi mwabagabo mwe n'abagore mwe muzi nyine ibintu turi kuvuga ibintu by'abantu bakuru b'utuye saa 7:30 bivuga ngo turi abantu bakuru twese ese mwambwira impamvu zituma umugabo arangiza vuba nye kugira ngo twese tuzigane turi twese ese igitsina gito cyakora nk'ikinini ese imibonano mpuzabitsina ku mugabo bisaba ubumenyi cyangwa igitsina kinini icyo cyose cyakora akazi murakoze bwamunsobanurira kurangiza ko umugabo vuba ntago tuzize waje ryari se we uwo muti uvura iki uvura ama infection ndabaza ese umugabo urangiza vuba cyangwa uri mu gito ukora kambere yajya gukora akabigahitigwa cyangwa ukora iminota amasegonda 3 gatarangiza biterwa n'iki ikindi wenda yarangizaga cyane ikindi ese akadudu gato n'akanini bikora kimwe ese umugabo nashaka ko afite akadudu gato akarongora neza kurusha ufite akadudu kanini sibibaho cyangwa ufite akadudu kanini akaba atazi kugakoresha cyangwa akabaze gukoresha kurusha gatoya ese ibyo bintu mubivugeho tubivugeho iba twagiye kurangiza vuba too sweet kudategura ibyo ugiye gukora kutishimira uwo muri kumwe kuba nta mwanya urakoze
nako twiga kwikinisha ni indwara cyangwa ni indwara, ni ikibazo cyo mu mutwe. Ntekereza ko kurangiza vuba ari uburwayi. Urakoze. Yacinye bigakunda kandi yaranakoze sex, yego biterwa nuko mwishimiranye. Nsubiza, nkora kamwe nkamara amasaha 3 narangiza ntigwe igakomeza guhagarara, ibyo hari ikibazo kiba gihari. Of course umuti uvura ingaruka zo kwikinisha, yego birashoboka ko warusha ufite ikidudu kinini. Yes, thank you. Se ufite wakora akazi neza. Urakoze Samantha. Kugira ngo mureke mbabwire, ngiye kubanza ngavuga bino nagomba nuko nyine mba nabuze ibyo nkora, mbagira ngo zigende twese twisange mu bintu dukunda. Bino bintu turabivuga nubwo tubivuga twihishe, ariko ngiye nyine mbagira ngo nzi twese tuganire. Izi si abana baryamye, abantu bakuru nyine nyine twese turabana bakuru, nta mwana uri hano. Kugira ngo nyine twese nihagira ibyo kuganira n'umuntu, uganire n'umuntu ibintu twizeho turi twese hano muri comment. Kuko nimbaza iki kibazo hari umuntu ubuze kumbwira akantu nanjye ngahita nkabanza akabwira umuntu ejo bitewe n'ukuntu nanjye yambajije, cyangwa muri rusange sosiyete turimo hari ukuntu tuba turi abantu benshi, hari ahantu duhura tukavuga ibintu by'unano, akaba ari akantu ushaka kubwira umuntu akakumva, cyangwa mu kimwe tukaba twakubakira ingo nyinshi. Murakoze. Nshaka yego shaka babiguhe mwana wanjye. Ego tera ponyoto mbere yuko umurongora, tera ponyoto mbere yuko umurongora. Ponyoto se ni ibiki ubereye? Nego shenda ukunda Sherry from Canada. I love you baby, I love you too. Twakomeje umuti wa infection please ugura 8 uyugura 12 Sherry, ugura 12. Shu wambwiye bya ifu ariko nkora sex nkacika ibisebe. Ntabwo bagutegura bucura, ntabwo umugabo wagutegura, nibyo turi kuganira hano. Ntabwo bagutegura. Ndikumva ntacyo utumye nshyuka. Yego we tumenyane. Ndikumva ntacyo twemfasha. Ese mwese mwashyukwe? Ugira umuti uvura ingaruka zo kwikinisha? Ntabwo ubaho. Niba guha umuti wo kwikinisha bazaba bakubeshya. Ntabwo ubaho. Kwikinisha n'umuntu ubyikuramo. Menya ko utari wenyine ubyikuremo. Ndumva nungutse byinshi kabisa. Thank you yego fiwa. Sister mami ukoresha tunga ugiye guhana mu mugabo, ukoresha kamwe iri bukanyuze hasi, kamwe kanini iri bukanyuze hasi, yari ukanyunguta ukoresha 7. Nkunda ko ugira ukuri. Yego bategura gute umugore? Bagutegura neza umugore, tuzabiganira hejo. Turi munsi ya Saint Valentin tubiganiraho. Kwisiramuza birakiza, birabikiza wapi? Duhuriye muri ni box. Ukoresha gute uwo muti? Urasigaho gusa. Nge ndi umwana watinze kuryama, cyakora dushijeho kugukunda. Kurangiza utinze ku bagabo biterwa n'iki? Biterwa n'ukuntu aba nawe ubwo aba byabyiteye. Ibintu byose ni mu mutwe. Ngiye kubabwira bwa nyuma exercice ku bagabo barangiza vuba. Iyi ngiyi nsigaye barayimembera. Wa mugabo we ndabizi nkunda amafaranga pe. Ngewe ku bantu bama amafaranga ngo mbaye imiti ku bagabo, sinyantanga imiti ku bagabo, kubera ko nzi neza ko stress zabaye nyinshi mwa babyeyi mwe. Zabaye nyinshi cyane. Ngiye kubabwira akantu. Stress nyinshi zabaye nyinshi. Abantu bari gushaka amafaranga cyane. Abagabo cyane cyane nibo mitwe y'urugo. Abagabo bafite yes, umunaniro, stress zo mu rugo. So bivuze iki rero? Ikindi kwikinisha, ndi kugenda mvuga ibintu bituma abagabo ikibazo cyateye. Yego abagabo ndabizi ko abaganga benshi ndabivuga ko n'abari hano birabareba, nimushaka mu mucuruzi imiti birabareba. Ndavugisha ukuri. Ni ukugira ngo twubake sosiyete rata. Wa mugore we menya ko umugabo washaka kutarangiza kubera ko ahora areba sex videos akikinisha, ibiryo bibi, imirire mibi.
gukora akazi umwanya munini ubwirwa wicaye ahantu hamwe amasaha menshi, amakawa menshi, junk food, ibiryo by'ama junk food, utusambusa, uducapati, gutoraguza uturyo twa hato na hato, stress, famiye, nawe wa mugore we. Ikintu kizabimara, bazaguha umuti ariko ushaka kutazakora, sibyo? Urumva? Bazaguha umuti ariko ushaka kutazakora. Kubera iki? Ntabwo urwaye, ntabwo murwaye, murwaye mu mutwe. Muranyumva ibintu ndi kubabwira? Ntabwo abagabo benshi barwaye mu mutwe. Kureba porno cyane, ibiryo bibi, kwikinisha. Exactly, ndi kubabwira ibintu by'ukuri. Amibe iri mu bintu bya mbere byatuma urangiza vuba. Amibe ni indwara mbi ku bagabo. Amibe ituma umugabo atabyara. Amibe yatuma utabyara. That's true, ni ukuri. So ikintu cya mbere ugomba gukora, nimba uzi kunyonga igare ukaba utareka kunyonga igare, mujye munyonga igare. Kunyonga igare ku bagabo ni exercice zifasha ku abagabo, ni exercice za hano mwene mu gice cya hano. Muri rusange kunyonga igare ni byiza ku bagabo barangiza vuba. Ikindi, nimba ukora akazi wicara umwanya munini, gerageza ujye uharuguruka mu munyuma w'amasaha 3 cyangwa 4, uzenguruke. Cyangwa mu kimwe, nimba ukunda ufite imodoka, ukunda gutwara imodoka, ujye ukora siporo. Muranyumva? Kegel exercise nizo ngiye kukubwira. Jya muri wese, numara kujya muri wese ugiye kwihagarika, nyara. Fata inkari zawe amasegonda 3, ongera unyare, zirekure, zifate amasegonda 3 kuri bwa mbere utangiye. Mu gihe kubikora, tekereza neza, humeka. Ira Kegel exercise ifasha kuba wafashta ama spam yawe. Urumva umugabo unyara, urangiza vuba, nagaba control spams. So jya muri wese, nywa amazi menshi, mujye munywa amazi menshi, pompage nyinshi, nyara, fata inkari amasegonda 3, ongera uzirekure, ongera wenda nka 3, unyara urangiza. Ubikore nka 3 ku munsi. Ejo ongera amasegonda, zifate amasegonda 5, wongera amasegonda. Mu gihe uri mu gitsina cy'umugore bizajya bigufasha kuko ira Kegel exercise wayifashe bifasha gukontrola spam zawe. Ikindi, iyo bumvishe mwabagabo mwe igitsina gishyushye cyane, usohokamo. Mwe wigira ubusambo bwinshi. Wigira ubusambo bwinshi. Sohokamo, wongere umere nkaho utangiye bundi bushyashya, wongere umusome, utangire bundi bushyashya. Hariko naruko nagize, murakoze Imana baho umugisha. Iki akanyuma, wa mugabo we ukunda kurya voka, ibiryo biriho voka, ibiryo nyonge tuvuga, ibiryo birimo voka, ibiryo bitera imbaraga, ibijumba, kawunga, ibirayi, ibintu by'udufite mu bigabanya n'amavuta menshi. Mugabanya amasukari. Ndi kubwira abagabo, gabanya amasukari, mugabanya ibintu amavuta menshi, kora siporo, pompage, unyonga igare, bizagufasha. Icyo kirimo tangawizi ntukakibure. Tungurusumu wa mugabo we, ubundi uziburute. Ntimukabure tungurusumu mu rwego rwo kwirinda amibe. Ndabakunda. Ngaho tubwire kongera ibidudu bito. Ntabwo ari ngombwa kongera ibidudu bito niba umugabo afite akadudu gato, ahubwo wowe genda ugashakira ubushakashatsi umenye ukuntu bagakoresha. Murakoze. Hoze ndakonye ngiye kuryama, uretse gato ni gute umuntu anyara mu gikorwa. Ariko wamaye urukundo, yego ye. Umuntu wonsa yakoresha uwo muti wa infection.
nose infection ugiye kuyinywa, nose umwana wawe yonka mu bidudu, ntumuha ibere. Infection ko bazibaze ko muyungu yo usiga mu bidudu naho bihuriye. Wowe nyagize ugiye kumbaza umuntu yonsa yakoresha sweet mami. Ku bagore barangiza vuba, abagore barangiza vuba rero nabo babasaba muri make, ntabwo mbeshye njye, ntabwo niyemera umugore wangiza vuba, sinzi ikibazo aba afite, ntabwo mbizi, ako nzabisoma ejo tuzabiganiraho. How do men use it? Njyewe ndagukunda pe, yo uri umwana mwiza, urakoze, vuga gake wisakuriza abaturanyi, ndabiya wisakuriza umwana ari muri salo ntabwo araryama, imanamba ze zawe ngizo hejuru, ni gutuma inzoga nyinshi se, n'inzoga nyinshi, n'inzoga nyinshi ni mbi, nari nibagiye kubabwira, agira neza, n'inzoga nyinshi si nziza, nazo ziri mu bintu bituma abagabo barangiza vuba. Ni gute umuntu anyara mu gikorwa, anyara mu gikorwa, uravuga amavangingo, inzoga nyinshi nabivuze, hari komenti nyinshi nsimbutse, yego. Ubundi umuti ni umwe, nusambana uri kumva isi igenda, uri kumva uturirimbo muri headset ukarangiza, nurangiza uzanere ibuye, ya nabo bazabikoreshe. Thank you. Kongera ibidudu bito, abagore murye inanasi nyinshi nyinshi nyinshi, yego, ariko munywe na gombo, munywe n'amazi. Ku bagore barangiza vuba nabibabwiye. Ubundi umuti umwe, yego. Ni gute umuntu anyara mu gikorwa ku bagore barangiza vuba, ni gute umuntu anyara, yego, ubanza uri umuganga, oya ntabwo ndi umuganga. Gombo zikora iki? Jya uzisoma uzifashe kugira ngo zitagucika, ntabwo ubwo zitazigenda. None se kubera iki abakobwa bakunda finga cyane? Ntabwo ari twese, ntabwo ari twese. Nyibwira shuko numva ndi kuzinukwa umugabo kandi sinabimubwira. Bucura, mufitanye abana bangahe? Uri murona po? Nsubiza utwo tuntu. Ese ugomba ituma usama vuba? Umuti uvura kunyara ni uwuhe? Sweet mami wazikoresha utwite, yego. Ko mutaryama we, twahinde turi mu midyunano, turi mu bidudu, mugende muri prono na postinze. Ako Dr. we Bucura, ufite abana bane, uri murona po? Uri murona po? Mbwira. Kuba kunda konka ni ukubera iki? Kuba kunda konka iki? Amavangingo shu koko se? Oya, nawe napo ufite ariko uri kumuzinukwa, ngamumubwire. Bucura aravuze uti kari kumva agenda azinuka umugabo we biterwa n'iki? Kugira ngo nigirana giwa mureke tumufashe, tugire ikintu tumubwira. Biterwa n'iki ko nore hano bakuze baturuta ku bantu bubatseho? Biterwa n'iki kugenda wumva uzinuka umugabo? Amabere ishunge, ndi muri onapo ariko ntago njya mu mihango. Ni gute bategura umukobwa agashyukwa? None se nta muri ubaho wongerera, nta muti wongera ibidudu by'umugore cyangwa by'umugabo? By'umugabo birubaho. Niki cyahindutse ku mubano wabo? Yego, urakoze. Twagiye vuga kuri sport isaha. Ubu nta bwenge ufite, kakire mu kadege mamagara kuko nashyizeho telefone rega. Ese umubano wanyu umeze gute Bucura? Umubano wanyu niki cyahindutse? Ese umukobwa akujyanye amavangingo mu kanwa niwashya akunyaye hoya ntacyo bitwara, nta nacyo ni gute utegura umukobwa agashyukwa? Stone we ntabwo ibyo ndi bubikubwire. None se ugira umuti wongera ibidudu? Tapu yego by'umugabo ugura angahe? Ese umuti wongera imboro? Ariko ikibazo ura muti ngewe n'umuntu namamariza narawugusha ko mbona ntacyo umaze. Vuga kuri G-Sport witonze wituryama ndakwiyamye. Iyo boss asigaye ataha imbwa iyo boss asigaye ataha imbwa ikamumukira, ubwo nyine hari uba ayigaburira iyo adahari. Zirembe ashatse kubwira Bucura uti
uca inyuma umugabo wawe bucura waba waraciye umugabo wawe inyuma humura ntabwo turi bubivuge bucura ntabwo wumva ntabwo twabivuga turakubikira ibanga nta muntu turi bubibwire humura mu rugo nta kibazo rwose okay. noneho ngwino turi saa saba humura nta muntu uri bukuvuge nta muntu ukuzi wowe humura ngwino watubwiye umuti w'amavangingo zamukuze ngiye mwibarize ntabwo tukubaza ibintu by'urugo rwawe turakubaza utuntu duke kereka nimba hari utari buzamuke amuca inyuma cyangwa se bucura afite undi akunda none se nanjye ntumvuga cyane mukoreka imisozi nyinshi ziri kuncika mana we abikora uko dushaka uko adashaka ngewe amavangingo yaranze kabisa bucura yishakira imprints ubwo ahubwo bucura hagera amasaha igikorwa yananiwe ni imirimo shenge yego hari igihe umugore azinuka umugabo we kubera ko aba afite stress n'abana stress z'amafaranga mu rugo afite indasi oya bategura gute mu gikorwa ivura utuma nk'umyotinga nge wanze kunsubiza Joy ntabwo nanze gusubiza umuntu ushaka gutwita kuki bidakunda n'icyo umuntu yakora kugira ngo bikunde uzajye ku baganga bagira cyangwa atwite uzajye ku baganga hari abaganga babita ku bagore batwite bakabaha imiti stress bucura ashobora kuba ari stress umuntu ushaka gutwita kuki bidakunda nagusubiza hayi shunda kwikunda ndabakunda watubwiye umuti rata Peggy wambaje gute aha uraboneye sheri urakoze shu njye bityo nabwira bucura hari imiti bafata mureke mbabwire ikintu cya mbere gituma umugore ahurwa umugabo we nuko ngiye kukibabwira nuko haba hari umutipe cyangwa undi mugabo ukubwira amagambo meza kurusha ayo mugabo wawe uranyumva bucura wabihakana utabihakana hari igihe ufite agatipe hariya cyangwa undi mugabo wubatse cyangwa mo kimwe ufite umugabo uganiriza iby'urugo rwawe agajya kubwira ukuntu uzajya witwa cyangwa ukuntu arongora umugore we nawe ukumva ubaye interested n'uwo mugabo kandi mwa bantu mwe ndababwira ngo ejo twari turi kubyiga hano narababwiye ngo twaganiye tubaza ati ese habaho oya pe oya nyine turi kuganira ntabwo twabyanga turi kuvuga ibintu bituma umugabo azinuka umugore we umugore azinuka umugabo we icyambere kuba ufite umugabo hanze ukubwira amagambo meza kurusha y'umugabo wawe ko umugabo ataguha umwanya sheri ndagira ngo mbibutse ngo abagabo benshi iyo bubatse baduha keya tukikundana iyo bamaze kudushyira mu mago tukabyara umwana wa mbere uwa kabiri za keya ziragabanyuka kwa ntabwo mbabeshya ni realite niko abagabo bameze sheri umugabo murakundana ukajya muri savuga ko usa neza ukiri umukobwa ukambara umwenda wo mu rugo usanga ngo waberewe ariko iyo twubatse tumaze kubyara umwana wa mbere abana 2 3 4 urambara ukamenya ko wambaye neza ku mugabo nakubwiye ko wambaye neza hari amagambo abagabo bacu batatubwira kandi twita dukeneye abagore turi inzabya zoroshye abagore dukunda ibintu tureba so dukunda kumva dukunda care dukunda respect na care dukunda amagambo meza uranyumva neza bucura umugabo washaka kubyo bintu atakibigukorera yarabigukoraga kera uko ugenda ubana n'abagore bagenzi bakubwira ukuntu abanye n'abagabo babo ukumva umugabo wawe mu bintu byose yagukoraga mbere agenda abigabanya sheri ngiye ndakubwiye ngo rigenda najyaga njya muri salo nubatse nkaza nzi ko nsa neza ukava muri salo umugabo w'abandi ngo usa neza uwo muri salo abo muri salo wasutse bakora cyangwa wakoresheje kwafa kuga kusa neza ugafata moto yaguye kusa neza ugafungura igipangu umuzama waguye kusa neza ukaza uvuga ati noneho umuntu nabikoreye n'umugabo wanjye ukinja ntakubwire ngo usa neza sheri ntabone ko ari na new look ufite ndagira ngo ibintu biri